Gumun utabona inkoni yera burya no kumwe yera yubahe kandi yubahirize niryo kumva ko muri mu gihugu kibabereye rero numanya tubaye ikaze mu kiganiro ikiganiro umugenderwa bikorwa cya kiganiro muzi kandi maze kumenyera muri benshi ikiganiro kigaruka ku buzima bw'umuryango kikagaruka ku mibereho ndetse n'imibanire kikagaruka ku muco wacu utari mubi na gato kandi tugatinda cyane ku buzima bw'umuryango nyine iyo tuvuze umuryango burya tuba tuvuze imibanire y'umugore n'umugabo tukavuga isano iri hagati y'ababyeyi ndetse n'abana n'ibindi bitandukanye nkuko bisanzwe rero muri iki kiganiro muri hamwe nanjye Jean de Dieu Byukusenge mujye kumbaza muti mbese noneho uyu munsi turasesengura iki murabizi ko nta minsi myinshi itambutse kwizihiza cyangwa se dukomeza gutekereza ku buryo bwo kwamagana ihohoterwa rishingiye ku gitsina ndetse twamaze iminsi igera kuri 16 ntabwo rero turayisohokamo cyane ku buryo tutabura gukomeza kuzirikana no gutekereza ku buryo bwo kwamagana guhunga ndetse no kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina mu Rwanda hari ikibazo cy'inda ziterwa abana b'abangavu abana b'abakobwa ibishyirwa mu majwi nk'impamvu harabavuga ko ababyeyi barangaye abandi bakavuga bati nyamara abana nabo ntibashoboka abubu birumvikana hanyuma akaba abandi bavuga bati nyamara abana bafite ubumenyi buke kubijyanye n'imyororokere mu Rwanda rero muri iki gihe turimo haravugwa ikintu cyo kuganira n'abana abangavu ndetse n'ingimbi ku buzima bw'imyororokere ababyeyi babigizemo uruhare n'uruhare rw'umuntu wese birashoboka ariko uyu munsi turashaka kuvuga ngo mbese ni gute umubyeyi yaba umubyeyi nyamubyeyi aganiriza umwana we w'umuhungu cyangwa w'umukobwa ku buzima bw'imyororokere akiri muto mbese ibi bintu birashoboka mbese byakorwa biti ese birareba nde byakorwa ryari cyangwa se ubitareba ninde nibiki umwana yabwirwa nibiki atabwirwa nibyo turi bugarukeho mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi uyu munsi rero tukaba dufite abatumirwa bakaba n'abasesenguzi birumvikana bakaba baturutse murabizi ko dufite nyine abantu twatumiye bafite ijambo kandi bafite icyo bakora by'umwihariko twatumiye umuryango witwa Save Generations Organization ukaba ari umuryango nyarwanda ukora ku buzima bw'umuryango bakavuga bati dutegure twubake kandi duhereze ubushobozi umwana umugore ndetse n'undi wese w'umunyantege nke kugira ngo ejo he hazabe heza turi hamwe rero n'umuyobozi nshingwabikorwa w'uwo muryango akaba ari Madame Yvette nyina w'umuntu turi hamwe kandi n'inzobere mu bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere akaba ari umuganga nawe araza kubibwira ni Dr. Anicet reka bombi mbahe ikaze muri studio za BTN mbahe ikaze mu kiganiro cyacu ukuri kuriho hanyuma namwe mukomeze kubana natwe kandi ndi hamwe na Muzungu Jeff kubanga bw'ibyuma niwe uri gutuma amashusho amajwi ndetse n'ibindi bibageraho bifite isuku ndetse n'umwimerere reka mpere kuri Madame Yvette tubahe ikazi aha kandi nongere na Kire na Dr. Anicet namwe mbahaye ikazi murakoze cyane tugitangira ikiganiro cyacu kugira ngo n'abandi bose tubone uko tubahe ikazi ubundi umuryango Save Generations Organization umuryango ki murakoze cyane umuryango Save Generations Organization no umuryango nyarwanda utari uwa leta duharanira iterambere ry'umwana urubyiruko n'umugore tukaba dukora ibikorwa bitandukanye cyane cyane bigaruka ku kwibanda guharanira rya iterambere ry'umwana twibanda ku burezi uburezi bw'umwana w'umukobwa ndetse n'ubw'umwana w'umuhungu
harimo n'ibikorwa by'iterambere ry'urubyiruko mu bikorwa mu mirimo itandukanye cyane cyane tunarinda arabangavu ari ingimbi icyatuma ryaterambere koko bifuza ritagerwaho cyane cyane twibanda no mu kubashishikariza kugira uruhare mu kugira ya makuru ku buzima bw'imyororokere kugira ngo banirinde icyatuma batagera kuri ryaterambere ryiza bifuza Tubahaye rero ikaze nkuko nari mbivuze mu kiganiro cyacu kuri BTN by'umwihariko ntekereza ko ari ubwa mbere muhageze kandi muraza kugubwa neza by'umwihariko mu kiganiro cyacu no kuri kuri Dr. Anicet ni muntu ki ahurira he n'umuryango Save Generations Organization nibyo koko kuko mwe mwivuze nitwa Anicet Nzabonimba nkaba ndi umuganga ariko mu byo nkora nkaba ndi impuguke mu bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere ndetse nkaba n'umushakashatsi mu bushakashatsi rongora cyane cyane ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere bw'ingimbi n'abangavu nkunda gukorana cyane n'umushinga Save Generations Organization kuko nibyo banaho bakoraho ariko by'umwihariko dukunda no gufatikanya mu gutanga amakuru yizewe kandi asobanutse ku ngimbi n'abangavu kugira ngo tubategure nabo kuko bazavemo ababyeyi b'ejo hazaza Nawe tuguhaye ikaze mu kiganiro cyacu ukuri kuriho aha ugubwe neza hanyuma nabatumiye mwembi kugira ngo tuganire ku nsanganyamatsiko ivuga ngo kuba umubyeyi iboneye ndetse n'uruhare rw'ababyeyi mu kuganiriza abakiri bato abana no kuvuga abangavu ndetse n'ingimbi ku buzima bw'imyororokere ibi bintu byo kuganira ku buzima bw'imyororokere ni ibintu by'u Rwanda ni ibintu bisanzwe mu banyarwanda ese mu Rwanda ibyo bifatwa bite madame Yvette murakoze cyane wenda ntaragera mu kuganira ku buzima bw'imyororokere ndavuga umuco wo kuganira mu muryango mu bisanzwe kugira ngo tugere ku kuganiriza umwana ubuzima bw'imyororokere nuko tuba dusanzwe twarubatse umuco wo kuganira mu muryango kubaka umuco wo kuganira mu muryango bituma tuboneraho no kumenya icyo turi buganirize umwana bijyanye n'ikigero cy'umwana n'igihe cyo kumuganiriza aho rero ndongera nkavuga ntese mu muryango nyarwanda umuryango urimo ababyeyi tugendeye wenda mu gihe cya none aho ababyeyi baba bafite inshingano nyinshi zirimo ibyo kwita ku muryango gushaka ibyo kwita ku muryango bitunga umuryango birimo akazi amashuri birimo ubuzima bwa buri munsi kandi bwongeraho no kurera usanga umuco w'ikiganiro rimwe na rimwe mu muryango bijyanye n'inshingano nyinshi ugenda ucika ugabanyuka mu kugabanyuka ko k'umuco wo kuganira mu muryango ikanateza n'inga zimwe mu ngaruka z'uko na bya biganiro byakabwaniriweho birimo no kuganira ku buzima bw'imyororokere nabyo biba bike mu muryango kuba guke kubiganiro ku buzima bw'imyororokere ntabwo ari gusa kubigendanye n'umwanya muke w'ababyeyi cyangwa umwanya muke w'abana ahubwo binajyana no kuba nabyo ubwabyo mu muco wacu w'abanyarwanda kuganira ibigendanye n'ubuzima bw'ibitsina rimwe na rimwe ntabwo biri mu muco wacu aho niho bigaragara yuko keraho byabaga ngombwa yuko ababyeyi bohereza umwana kwa nyirasenge cyangwa ahandi babasha kumuganiriza ibigendanye n'imikurire cyangwa imihindagurikire y'umubiri we ibigendanye n'ubuzima bw'imyororokere ugasanga umubyeyi ntabohokeye kubiganiriza umwana nkawe bigasaba yuko abiganirizwa n'abandi uwo rero umuco w'ikiganiro ndetse by'umwihariko ku buzima bw'imyororokere usanga atari ikintu kiba mu muco wacu kigira n'inzitizi rimwe na rimwe zijyanye n'uko abana kuba atabonye kuganirizwa atahawe n'amakuru yizewe cyangwa avuye mu muryango bikaba byamugiraho ingaruka aha nicyo nashaka kumva urumva mu byo twibazaga tuvuga tuti mbese mu banyarwanda mu muco wa kinyarwanda kuganira kugeza ubwo abantu bavuga hari ikintu bita ngo kuvuga kari murori kuvuga kari murori mu Rwanda bimeze bite turi bize kugera ku ngaruka zabyo ndetse n'impamvu zabyo ariko ngaruke kwa Dr. Anicet Nzabonimpa akaba urumva n'umuganga akaba n'umushakashatsi iki kintu cyo kuba abanyarwanda ababyeyi baganiriza abana babo bakavugana ku buzima bw'imyororokere kimaze igihe kitari kinini cyane ariko kitari na gito kivugwa gishishikarizwa abana iyo murebye umushakashatsi mukora bihagaze bite mubona turi kuva he se tugeze he intambwe imaze guterwa ingana iki nibyo koko iyo dusubiye inyuma mu myaka yashize
dusanga ibyo kuganira ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere mw'imyaka rero biri gushyirwamo imbaraga cyane. Ibigaragara wenda mu bushakashatsi bwagiye bukorwa hirya no hino mu bihugu duturanye ndetse no mu Rwanda iyo dukoze ubushakashatsi tukajya mu nyandiko za kera, dusanga kera ababyeyi ba kera ba sogokuru ba nyogokuru baraganirizaga abana babo ndetse bikaba umuco, aho wasangaga cyane cyane ku mubyeyi ababyeyi babyara umwana andashaka kuvuga se na nyina baraganirizaga abana mu muryango iwabo, ariko noneho bakashyiraho no kwifashisha n'abandi bagize umuryango, ariho nk'uko umukuru w'umuryango Sewo Generation zabivuze, abana bajya kwa banyirasenge bakajya kwa base wabo bakajya kwa basekuru bakaba babayo amezi runaka cyangwa imyaka runaka. Noneho ariko igihe bariyo bari hariya bari bakabaganiriza by'umwihariko, ndetse byajya haba umwihariko y'uko nk'abanyirasenge baganiriza abana bakobwa, noneho ugasanga noneho na basekuru cyangwa basobaganiriza cyane abana b'abahungu. Ibyo bikaba byaragaragaye ko umuco wa Kinyarwanda umwana ataganizwa gusa na se cyangwa nyina umubyara, ahubwo umuryango wose muri rusange wakurikiranaga koko umwana ari amakuru, ndetse bikaba umwihariko iyo umwana ageze mu gihe cy'ubwangavu cyangwa cy'ubugimbi bari kumutegura kuzashinga urugo. Aha ndabigarukaho kubera ko mu myaka wenda yashize nka 50 ishize abantu ba kera bashyingirwaga bakiri bato cyane, ku buryo ndetse bamwe batubwira ko bashyingirwaga bafite imyaka 15, 13, 18 muri make n'ubwo ngo bakiri muri cya kigero cy'ubugimbi n'ubwangavu. Aha rero niho koko nyirasenge cyangwa se wabo bafataga umwanya wo kuganiriza abo bana kugira ngo bategure uko bazaba mu ngo bagiye gushinga mu minsi ibiri. Ubu rero uti byagenze gute? Ibyo tubona mu nyandiko zinyuranye ariko nibyo tubona n'amaso ndetse no mu ngo zacu, tubona ko ubwo burere mu muryango bwagiye bumera nk'ubutakara, ariko ugasanga butakara kubera impamvu ebyiri. Impamvu ya mbere, usanga ikiganiro mu muryango cyaragabanutse, uretse kuganira n'uko ababyeyi baganiriza abana no kuganira hagati y'ababyeyi bombi usanga byaragabanutse. Umugabo n'umugore gufata umwanya ngo baganire bicare baganire nk'abagize umuryango byaragabanutse, none no kuganiriza abana nabyo bikagendera nabyo bikajya bigabanuka. Ibi tukabiyo wenda twabishyira ko kugenda bigabanuka usanga uko imyaka igenda yisumburaho itera imbere, abantu bagenda bayihugiraho bari gushaka imibereho bashaka ibibatunga, muri make nabo bakomaga make baba bari gushaka amafaranga. Ibyo byo gushaka amafaranga bigatuma buri umwanya wo kwiyitaho mu rugo ubwabo cyangwa kwita kuri bagenzi babo ariho habana wa mwanya wo kuganira mu rugo, noneho ababyeyi nabo ntibaganire kwa kutagana kw'ababyeyi n'abana ntibabaganire. Urumva icyo uvuga hari urabihuza n'ikibazo kihari mu muryango uko abantu badakibona umwanya wo kuganira, ndabyumva. Ariko se mu myumvire y'umunyarwanda, mu myumvire y'umunyarwanda kazi yari yageza aho atinyuka akavuga ati umwana nabyaye namubwira ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere? Nibyo koko mu muryango bigaragara ko hari abagenda batera intambwe bakabaganiriza abana muri rusange. Iyo bigeze kuza ku myororokere rero, aha ngaha bizamo navuga nk'impande ebyiri. Hari ababyeyi bamwe bakunda kugendera ku icyo nakwita ngo ku myemerere, bamwe bakunda kubyita amadini ariko usanga atari amadini nyayo, ahubwo ari imyemerere y'umuntu. Aho basanga ibyo kugana kuza bw'imyororokere, kuko nk'uko mugenzi wanjye yavuze, iyo kugana kuza bw'imyororokere ni ukugana ku buzima bw'ibitsina. Ese ibitsina bibaho gute, bikora iki, bimaze iki, bikoreshwa gute? Ibyo rero abenshi babifata bakagendera wenda mu kintu navuga cy'iyo myemerere, bajyana wenda mu matorero n'amadini, noneho bakavuga wenda ko rimwe na rimwe ari ibishitani, ndetse bakaba banavuga ngo ni ibikwaje na Yesu. Ariko ikigaragara ni uko hari n'abandi wenda batagenda mu madini, ahubwo bakabona ko kuvuga ibijyanye n'ibitsina cyangwa n'imibonano mpuzabitsina cyangwa n'ubuzima bw'imyororokere ari ibintu bidahesha agaciro umuntu, ndetse ku buryo wenda hari n'abashobora kumva abantu babiganira baba batuba abantu wenda bitwara nabi cyangwa n'indaya bari kuvuga ibintu by'uburaya. Aho bigatuma rero kuko burya umunyarwanda bashaka kugaragara neza bituma biriya atabiha umwanya, ahubwo akamera nk'aho atabizi,
none kumenya ngatabizi bigatuma wa mwana wajya gushaka makuru ahandi hatize yego aha rero niho tuvuga tuti rero nibyo koko uko bigaragara ko kera mu myaka ya kera ababyeyi baganizaga abana kandi baganizaga abana baganiza no kubijyana n'ubuzima bw'inyororokere kuko bateguraga iby'urugo bagiye kujyamo ndetse n'umukobwa cyangwa umuhungu akamubwira uko azabana cyangwa mu rugo uko azaryama n'ubashakanye ariko umubyeyi akabibwira umwana we ibi rwose amakuru dufite nuko abasaza n'abakecuru babayeho kera ibyo ababyeyi babiganizaga abana ariko noneho bagashyaho n'umwihariko wo kuvuga ati aho tutageze cyangwa wenda natwe wenda aho twagarukiye ba nyirasenge basibabo nabo bagarurwa bakomerezeho cyane cyane ko nk'abahungu iyo baganira na base wabo bataramiraga no ku nzoga noneho banywa no gukayoga burya akayoga kamara ubwoba cyangwa gatuma umuntu akoba ashobora kuvuga ashize amanga none n'abakobwa nabo iyo bajya kwa ba nyirasenge bajya kwiga kuboha bagakwiba kuboha imice no gukora uturimo nyine tw'abakobwa no kwa kuganira cyane bari no ku murimo bigatuma ashobora kuganira ibintu byose ntacyo wasigaye Dr. Anise aravuga ati ikijyanye n'imyemerere ikijyanye n'amadini ndetse n'ibindi biri mu bifatwa nk'inzitizi zituma umunyarwanda akaza atati niko gucira n'umwana we amubwire ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere we hari indi mpamvu ubona cyangwa inzitizi ituma iyi ntambwe idaterwa cyane ikindi ni n'imyumvire y'ababyeyi hariho ababyeyi bamwe yumva yuko yakwigisha umwana yamwohereza ku ishuri ariko atari gukwiriye kubyibwirira umwana akumva imyumvire nayo ishobora gutuma yumva ko mu byo yaganiriza umwana cyangwa mu byo mu makuru yaho umwana ayo ngayo atarimo hakaba n'ikindi kigendanye n'umuco wacu rimwe na rimwe kenshi inzitizi nini ishingiye ku muco kandi umuco uragendana n'imyemerere nanone ugasanga kuko mu muco wacu ibyo bitarimo umubyeyi nta nubwo abyumva yuko bikwiriye ko ayo amwe aba amwe mu makuru umwana akwiriye kumenya usibye ko hari n'ababyeyi nabo ubwabo badafite ayo makuru kuko umubyeyi adafite ayo makuru bituma nawe yumva nta kintu ari buganirize umwana kubera wibuko nawe ntabwo agifite amakuru ahagije urumva ababyeyi umubyeyi akavuga ati ibi bintu sinabyibwirira umwana azabibwirwe n'abandi ariko ngaruke kwa dokiteri mu by'ukuri niba bishoboka ko iyi ntambwe yaterwa nubwo ikiri nto cyane kandi niyo mpamvu dukomeza gukora ubukangurambaga ubundi mu by'ukuri umwana w'umukobwa cyangwa w'umuhungu aba akwiye kubwirwa iki ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere n'iki atabwirwa nibyo koko ibi ngibi byo kuganiriza abana ni ibintu byagiye bikorwaho n'ubushakashatsi hirya no hino ku isi ariko ikigaragara ni uko abahanga batubwira ko kuganiriza umwana ari ngombwa kandi bakanatumara impungenge batubwira ko kuganiriza umwana bidasaba imyaka kuba ageze ku myaka runaka ahangaha abahanga mu bikumbo bakurikirana ubuzima bw'abana batubwira ko umwana kuva ku mwana w'imyaka itatu ushobora kuga kumuganiriza no kubijyanye n'ubuzima bw'imyororokere ariko bakatubwira bati wa mwana nk'uko ugeze ku myaka itatu batangiye kubaza utubazo burya ku mubiri we kuva ku myaka itatu kugera ku myaka itandatu irindwi kuriya myaka umwana atangira ishuri umwana umusubiza ibyo akubajije gusa tuwe kumusobanurira byinshi ariko yakubaza ikibazo ukamusobanurira kandi ntumubeshye ahangaha ndagira ngo nshyigure cyane nk'ababyeyi kuko bakunda kubitinya ko umwana w'imyaka itatu ine itanu yamaze ati mama cyangwa papa iki ni icyamwereka nk'igitsina cye ugasanga ari kumubeshya cyangwa avuga ngo ni akanyoni ariko burya ntabwo ari byo kuko umwana aba azi ko inyoni iguruka mu kirere ni ukuvuga ngo rero kumubwira ko igitsina cye ari akanyoni uba umubeshye ahubwo mubwiza ukuri ati icyo ni igitsina cyawe ndetse yanakubaza ati wenda gikora iki umubwire imirimo gikora ubona umubwira rwose ati nicyo wifashisha uri kwisukura uri kujya kwihagarika cyangwa se niyo umuntu abaye mukuru agiye kubyara igitsina nicyo kibyara umwana ibyo ngibyo abimenye bituma afungiraho ntazajye kubaza abandi bashobora kumubwira bamubeshya ariko ku rundi ruhande iyo wibeshye ukabeshya umwana ikintu kimwe umwana bigera uko burya anaganira n'abandi bikazajya uko agenda akura akavumbura ko ibyo amubwira atari byo bituma nta kintu yongera kukubaza runaka yajya kubaza abashoboye kumusubiza kandi akenshi bakaba bamusubira bashobora no kumuganisha mu nzira mbi
arono no batubwira ko abahanga mu bijyanye n'imitekerereze ku mwana none utangiye ishuri abashobora kuganizwa ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere ndetse akanabyigishwa ari nayo mpamvu ninemera ko kandi wenda nanabishyigikiye ku burezi mu Rwanda mise y'uburezi yinjije mu mfashanyigisho z'amashuri ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere ibyo twita mu ndimi z'amahanga ni comprehensive sexuality education. Ibi rero koko nk'uko bigaragara byagiye byinjizwa kandi nk'uko abo bahanga uko mu nzego zose nabo babivuga umwana agenda ahabwa ibijyanye n'icyiciro arimo niba ari umwana wo mu mashuri abanza mu cyiciro cy'ikibanza cy'amashuri abanza mu cyiciro gikurikira cy'amashuri abanza mu mashuri yisumbuye ibikoko bavuga ko umwana agombye guhabwa amakuru ajyanye n'imyaka ariho iyo tugeze no muri gahunda z'ubuzima bw'imyororokere abana dushobora kubashyira mu nzego navuga zikurikira hari bari abana uko bataratangira ishuri kuva ku myaka 3-6 mugomba kuganiriza uhereye ku byo bakubajije gusa ariko iyo umwana atangiye ishuri kuri ya myaka hagati y'7 kugeza ku 10 aba ari umwana utarisobanura burya kenshi abataramenya wenda ko ari n'umuhungu cyane n'umukobwa cyane icyo cyo bituma bazibazo byinshi kugira ngo kubisobanukirwa niba urebye usanga abo bana kenshi abahungu n'abakobwa bagendana ugasanga banakina imikino imwe abo rero nabo bagomba gusobanurirwa cyane cyane ibyo ubabwira udashaka kubatandukanya cyane abahungu n'abakobwa kuko we muri we aho ubuzima bwe wabugeze aba ari ukubana na batiriwe areba ku gitsina cy'umuntu ariko batubwira ko uriya mwana ugeze ku myaka 10 ukazamukageza ku myaka 19 waba ageze mu gihe nakwita ko ari igihe cy'impinduramatwara mu mubiri we kuko ni igihe kiba kiri kumuvanamo cya gihe cy'ubwana avuyemo kiri kumwerekeza mu gihe cy'abantu bakuru ndetse n'umubiri utangiye kugaragaza impinduka utangiye gusa n'uw'abantu bakuru atangiye kumera amabere niba ari umukobwa atangiye kugira amataye niko babyita atangiye kujya mu mihango urumva ko atangiye kuba umubyeyi ndetse ndajya wenda mbwire n'abantu badukurikiye ko no kwa muganga burya umwana utangiye kujya mu mihango umwana utangiye kumera amabere akenshi bimara kuza ageze nko kuri ya myaka 14 burya no kwa muganga ntiwaba kimuvuza muri pediatri kwa muganga w'umwana ahubwo bahita bamujyana kwa muganga w'abantu bakuru muri medicine terre batitaye ku myaka afite ubwo iyo ageze ku myaka 14 kwa muganga aho baravuga ati turafungira ku myaka 14 tube tuvuye muri pediatri tujye muri medicine terre ariko no mu mitekerereze ya wa mwana abahanga batubwira ko umwana we muri kiriya kigero noneho abatangiye no kuboneza impinduka ziri ku mubiri we noneho agatangira kwibaza utubazo twinshi ariko kuko kenshi nta bisubizo bafite muri we biramuhangayikisha cyane akaba yatuma umutwe akaba yahungabana nicyo gituma rero tuvuga ati turi umwana wo hagati y'imyaka 10-13-14 aganirizwe cyane kuko aba ari kubona impinduka atiteguye ku buryo ashobora kuzibona akagera mu burwayi kandi ahubwo abaganga tuvuga ko atari uburwayi ahubwo babyerekana ko umubiri uri gukora neza watanye no gukora imisemburo y'abantu bakuru iyo turenze gato tukajya ku kiriya kigero cy'abari abana kuva ku myaka 14 kugera ku 19 niba abana kenshi usanga bageze mu mashuri yisumbuye ndetse batangiye no gutekereza cyane uko batangiye kwiga imibare ikomeye kwiga indimi n'ibindi byose muri make batangiye gufunguka mu mutwe bo ibyo utanababwiye barabyisomera kandi noneho bakagira cya kintu cyo kuganira hagati yabo ariho hatangira ikintu nakwita kiraho bita mu rubyiruko ni ikigare abantu bagenda mu kigare umwe abaza undi ati shati karawakabonye tese wakabonye ute noneho uko kubwirana ariko uko benshi bose nta makuru bafite bari mu kigero kigifite amakuru ibyo wabwirana kenshi baba babeshyana noneho bigatuma rero bisaba ko nk'abantu bakuru baba hafi bakanabaganiriza cyane bihereye ku babyeyi kuko umwarimu wa mbere burya ni umubyeyi umwarimu wa mbere ni umubyeyi kuko burya niwe uba ufite umwana amasaha navuga ko ari ay'ingenzi burya umwana bari ku ishuri amasaha menshi nibyo ariko ya masaha umwana aza mu rugo nimugoroba nijoro agiye kuryama ni amasaha navuga ko ibyo yafashe nibyo bimurara mu mutwe noneho bikazamujya mu gihe kinini ndetse ni nabyo ararota bigaragara ko umubyeyi ya masaha abonye umwana avuye ku ishuri nubwo ari amasaha make wenda ndasigaye bari kujya kuryama ariko ibyo amubwiye umwana nabifata cyane kurusha byende yafashe mu ishuri urakoze cyane usubije ibibazo byinshi cyarimwe kandi ubisubiza nk'umuganga birumvikana ariko reka ngaruke kwa Madame Yvette mu by'ukuri
ndakomeza kugaruka ku buryo buri sosiyali imitekerereze y'umunyarwanda ndetse n'umunyarwanda kazi ubundi kuki ari ngombwa ko umubyeyi yafata umwanya wewe akiganiriza umwana bakaganira kuri ubuzima bw'imyororokere mu gihe kera nkuko bivugaga yashobora kumuhereza kwa nyirasenge nyirasenge akirwariza akavuga ati azagenda mugorore mu gihe kera arabantu benshi badukurikiye bahubwira bati ibi byo bintu muri kuvuga gihe umubyeyi sinahangara mubwira akavuga kanje k'imyaka 12 13 ibyo bintu aho bati mbese azasha cyane yantu abikura kuki ari ngombwa ko umubyeyi kandi we bwite adategereje ko ndi umuntu bimugiramo agomba kwiganiriza umwana murakoze icyambere no bijyanye no nagaciro k'umubyeyi umubyeyi nk'umubyeyi ndetse n'isano hagati y'umubyeyi n'umwana byo bwabyo bitanga impamvu nini yo ku umubyeyi yaba isoko yizewe yo kugira ngo umwana amenye amakuru meza nk'amakuru ku buzima bw'imyororokere impamvu nuko umwana mu bwana bwe abagifite icyizere kandi umuntu yubakaho wa mbere icyizere kuko ariwe aba yabonye nk'uko Dr. bivuze umwanya munini awumara mu muryango kandi akawumarana n'umubyeyi wundi akawumara ku ishuri umubyeyi niwe wamubyaye umubyeyi niwe wamwonkeje niwe wamureze ni nawe aba yumva ngo icyizere gikuru kiruta ikindi yagirira uwo hanze kiri cyane mu mubyeyi icyo kuba afite hariho icyo cyizere hagati y'umubyeyi n'umwana ndetse n'amakuru ku buzima bw'imyororokere afite uruhare runini cyane ku buzima bw'umwana ibyo ni kimwe mu mpamvu ikwiriye gutuma umubyeyi yumvamo kuba yaba uwa mbere utuma wa mwana amenya ya makuru umwana umuntu wese mbere y'uko abwirwa n'undi ngo biga kurya gutya biga kwicara gutya biga gukora gutya tubyigira mu muryango aho habaheza ni iyo soko nziza mu muryango aho umuntu yigira byose habaye ari naho ahererwa ya makuru akwiriye kumenya ku buzima bwe binyuze mu muryango nkaba mbona rero uruhare rw'umubyeyi ni ndasimburwa mu kubwira umwana amakuru ku buzima bw'imyororokere dore ko n'ubundi amakuru menshi y'urufatiro umwana abazi ayakura mu muryango ishuri ndetse n'ubuzima bwa buri munsi bikongeraho ari ku rufatiro nyamukuru ari mu muryango cyane cyane ku mubyeyi urakoze cyane umubyeyi niwe rufatiro kandi we akwiye gukuraho amakuru yose ariko madame Yvette atangira avuga ati ababyeyi bararebwa n'inshingano yo kwigisha abana babo nyamara kongeraho ko nabo hari amakuru badafite kandi ukatubwira uti umwana ku kigero cy'imyaka 6 kuzamuka guhera ku myaka 12 13 kuzamuka akwiye kugenda agira ya masomo ahabwa ku buzima bw'imyororokere ndagaruka kwa Dr. ndetse ukaba umushakashatsi mwimwumva ibi bintu byakorwa nande niba atari umubyeyi ninde ukwiye gufasha umubyeyi byakorerwa he niba atari ku mashuri ahandi byavugirwa ni he ubundi navuga ko buriya umubyeyi ndasimburwa ibindi byakorwa ari uko ariko umubyeyi nawe yashyize hake aha kandi ndajyewe navuge ko sinkunda kwemera ngo n'ababyeyi bamwe bavuga ngo nta makuru afite ku buzima bw'imyororokere kubera ko buriya nta muntu utaranyuze mu gihe cy'ubugimbi n'ubwangavu ni ukuvuga ngo amakuru tugomba guha abariyo abana ni amakuru y'ubuzima natwe twanyuzemo ni ukuvuga ngo rero amakuru ushobora kutamenya amakuru yo mu bitabo umenye amakuru wenda y'uko umubiri wenda wese imisemburo ibiri mu mubiri ni iyihe ntuyamenye ariko nibura ukavuga ati njyewe ngira umwana kwiriya myaka cyane cyane tugiye ku kigero cy'ubugimbi n'ubwangavu hagati y'imyaka 10 na 20 aga ni kiriya kigero niyo umuntu ari mukuru aba yibuka ibyamubayeho aho yasitaye aho yakoze ibitagomba gukorwa aho yanyweye ibiyobyabwenge aho se yakoze imibonano mpuzabitsina bwa mbere aho yitwaye gutya ibizazana yahuye nabyo nuko yagiye abitsinda ibi rero ni byo agomba ubundi guhera aho aganiriza abana akavuga ati njyewe kuri iriya myaka wenda byagenze gutya ariko icyo gihe wenda twe tutaranajyana wenda tutanajuka ngo tumenye ngo tujye no mu ishuri wenda tumugire amakuru menshi uwo zitware gutya akavuga ati wenda gukira kigero ni wenda byagenze gutya uwo zitware gutya kubera ko buriya abahanga bavuga ko ubuzima ari ishuri ubuzima ni ishuri ngo kandi amasomo y'iryo shuri arahenze cyane icyo bishatse kuvuga ni iki ni ukuvuga ngo umunsi wose umuntu abayeho agenda yiga ni ukuvuga ngo ya minsi umuntu yatambutse muri cya kigero runaka ni amasomo yabonye ari aho yanyuze nabi naho yanyuze neza
ariko agenda amenya uko noneho uzamukurikira byitwaramo amaye muso yamufashije cyane rikangaruke ku kintu noneho cy'umubyeyi umubyeyi n'umwana uyu mubyeyi n'umwana babahujwe n'ibintu birenze ibyo tuzi umubyeyi n'umwana mu kinyarwanda tuvuga tuti ni amarasamwe amarasamwe ni ukuvuga ngo y'umubyeyi y'umubyeyi yonkeje umwana umwana yaranyoye amashereka ye kandi yarabaye mu nda ye amezi icyenda n'umugabo ni ukuvuga ngo umwana avuye ku ntanga y'umugabo ni ukuvuga ngo uriya mwana koko ubundi si ntiwavuga ngo ni umwana wanjye ahubwo wavuga ati uriya mwana ni njyewe ni ukuvuga ngo bari abantu ntiwabatandukanya ni ukuvuga ngo no kumubwira uri kwibwira ni ukuvuga ngo icyo wahisha umwana kiragatsindwa ni ukuvuga ngo niba ari amakuru yaba amakuru ku buzima yaba ku buzima bw'imyoto yaba ku bitsina icyo utabwira umwana ntuzanakivugira ahandi kuko uriya mwana ni wo uri kwibwira ko ni amaraso yawe mufitanye iryo sano kandi noneho n'abahanga mu bumenyamuntu bavuga ko hagati y'umwana n'ababyeyi haba harimo kiriya kintu twita cy'impumuro impumuro y'urukundo impumuro y'umubiri ku buryo n'umubyeyi ashobora kuba ahumirije umwana yamutamba ku ruhande akamenya ko ari uwe kandi wenda ahumirije cyangwa n'umwana ndetse n'umwana w'uruhinja amenya se akamenyana na nyina nyina kandi atarahumura amaso kubera iyo mpumuro y'amaraso iyo mpumuro y'umubiri aba yiyumvamo rero nibyo bituma tuvuga tuti reka tubwire ababyeyi bashira amanga ntibagire icyo batinya kubera ko mu kinyarwanda hari umugani uvuga ngo umuntu muhana avayo ntumuhana ajyayo bawuvugiraga iki kuko ku banyarwanda bikunda kubaho cyane aho usanga wowe na guhinyigo turi kuganiraho ushobora kwanga guhana umwana ngo umuhe impanuro umubwire uko yitwara ejo yamara gutwara inda cyangwa amaze kubimbata ibiyobyabwenge ukajya wagaruka kumuganiriza kandi amazi yarenze inkombe hariho ndabwira ababyeyi ndi aho kugira ngo tuzicuze reka tugerageze niwo wavuga n'ijambo rimwe wenda irya kabiri kakunanira kurisohora ariko iryo rirahagije ejo uzongera wongereho irindi wenda ejo ubundi wongereho irindi ahangaha nkanigisha ababyeyi ko tekinike yo gukoresha ni tekinike yoroshye cyane turibuze kuhagera kuturebe tekinike zizakoreshwa ariko narimbajije ngo mbese niba ababyeyi bagize intege nke ahandi hantu byavugirwa ni hehe tutangira ikiganiro wavuze uti hari n'ababyita ngo ni bikwa generalize nyamara abanyarwanda benshi abatigiye mu ishuri bigira mu nsengero kuko ni ishuri bajyamo buri cyumweru bakajya mu byumba by'amasengesho n'ahandi aho hari uruhare ubona rw'abanyamadini n'abandi bantu bakora mu iterambere ry'umuturage mu kuganira n'urubyiruko kuri ubuzima bw'imyororokere nibyo koko uruhare ruhari kandi uruhare ruhari nyuma y'ababyeyi hari abandi barezi umuryango nyarwanda cyangwa umuryango umwe rusange wagiye uha inshingano zo kurera abana andashobora kuvuga nko ku ishuri burya ku ishuri ko naho ni ishuri rikomeye cyane ndetse umwarimu aba n'umubyeyi wa kabiri nawe agomba kuganiriza umwana kuri biba bijyanye n'ibitsina ndetse akamuganiriza n'ubuzima bwe muri rusange kugira ngo umwana amenye uko ari kwiga amasomo y'ubumenyi amenye n'amasomo y'umubiri wo gukora ahandi ha kabiri ni uko buriya aho umuntu avoma inyigisho zimuganisha ku mana yanjije kuvuga amadini n'amatorero burya naho ni ahantu heza ho kwigisha ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere ahangaha nkavuga ko rwose abashumba baragira intama z'imana ziriya ntama z'imana nibabaganirize ku bintu byose ahangaha ndagira ngo mare nabwo impungenge abashumba bayobora intama z'imana buriya imana iri mu muntu yamuhaye ingingo zinyuranye amatwi amaso arimuha n'igitsina buriya ntugomba kwigisha umuntu ati karaba mu maso ariko nugera ahandi uvuge ati yihorere umubwire wenda ndabizi kuko hari igihe nko mu muco wacu wa kinyarwanda hari ijambo umuntu avuga wenda akagira ubwoba ko mu kanwa hacitsemo igisebe ariko ndavuga nti koko niba umuntu wenda yumva hari ijambo atavuga kuko ushobora no gutinya kurivuga atari n'ijambo ryerekeye wenda n'ibitsina n'ijambo rindi risanzwe kubera wenda imyemerere yawe cyangwa n'umutima wawe kukubwira uvuga ati ijambo ni ryo ryamva mu kanwa ariko uvuga igitsina wenda igitsina cy'umuhungu igitsina cy'umukobwa ariko nacyo ukigishe kuko mu rugingo abantu bafite nacyo kirimo kandi binagaragara ko
iyo ugikoresheje nabi gishobora kugarura ingaruka zikomeye cyane. Ahandi ho navuga rero irindi shuri ni umuryango mugari. Umuryango mugari burya nyarwanda urimo abantu aho mudatuye ku mudugudu aho mudatuye abo se abantu bahurira mu kazi abantu bakorera ndetse hakaba wenda n'abantu wenda bahurira ko mu mikino mu mashyirahamwe mu makoperative abantu wenda bashakira ubuzima na burya n'ishuri rikomeye cyane iyo ngeze noneho ko ibyubuza by'imyorokere nongeraho ndetse na hariya nk'abantu bakunda guhurira igico bitandukanye reka mvuye na mbere nko ku bagabo kwa imigenzi n'abagabo babashinja ko batari baganiriza abana cyane ku buzima bw'imyorokere burya no mu kabari abantu bashobora kwandika ibijyanye n'ubuzima bw'imyorokere ndetse twagera n'umutubari wenda two mu mujyi usanga abantu bajyamo bari no mu gufana amakipe yo hanze ibyo bita fan clubs z'i Burayi buriya ni ahantu heza ho kuganiriza ubuzima bw'imyorokere kugira ngo nacyagiye bari gusoma icupa ntibasome icupa wenda ku busa cyangwa bavuga amagambo wenda yandi batari meza ahubwo nabo bigishanye ariko banavuye ati ningera mu rugo umwana namubwira iki namubwira iki ariko noneho n'ahandi wenda abantu bahurira abakuru n'abato ndashaka kuvuga wenda nk'aho ku mikino abantu bagiye kureba imikino runaka abantu se bagiye mu isoko nsigaye mbona ingero nziza aho usanga nko muri za garanto bategera imodoka hari radiyo ugasanga radiyo iri gutanga amakuru burya bashyizemo n'amakuru za bw'imyorokere byarushaho kuba byiza abantu bahuriye kuri stade se ku kibuga cy'umupira gisanzwe mu nama se yakoreshejwe n'umuyobozi w'inzego runaka mu mugoroba w'ababyeyi mu muganda hariya hose burya hagombye kuvugirwa ibijyanye n'ubuzima bw'imyorokere cyane cyane mu ibiro turi kubona ko ingimbi n'abangavu bari gukoresha ubuzima bw'imyorokere bwabo bari gukoresha nabi bya bitsina byabo bikaba kururira ingorane zishobora kwangiza ubuzima bwabo bwose. Aha urakoze cyane tubwire abantu bakurikiye BTN TV ko ikiganiro ari ukuri kuriho aho tugenda dusesengura insanganyamatsiko zifite aho zihuriye n'ubuzima bw'umuryango imibereho ndetse n'imibanire hanyuma uyu munsi tukaba twakiriye abatumirwa baje kudufasha gusesengura ku kijyanye no kuganiriza abana b'abakobwa ndetse n'abahungu ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere hanyuma tukaba turi hamwe na Dr. Anicette Nzabonimana akaba ari umuganga kandi akaba impuguke mu bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere akaba n'umushakashatsi ndetse na Madame Yvette nyina w'umuntu akaba ari umuyobozi nshingwabikorwa w'umuryango witwa Safe Generations Organization nibo turi hamwe kugira ngo tugende tuganira nawe udukurikiye ushobora gutanga ubutumwa bwawe urohereza ubutumwa kuri nimero iri kuri screen yawe mu kanya turaje kuza tubusoma tubibutse kandi ko mu kiganiro cyacu dufite abafatanyabikorwa cyangwa abandi bantu badutuma kugira ngo tubatumikire muri bo harimo umuryango witwa Sowing Hand Rwanda akaba ari umuryango nyarwanda ukora cyangwa se ugamije iterambere ry'umuryango ridaheza n'umwe aho bavuga bati nyaboneka niba ufite umuvandimwe ukaba ufite inshuti itabona burya kumushyikiriza inkoni yera no kumuhindura ubuzima no kumwubakira ubushobozi ndetse bituma asaza ataguye nabi cyangwa atabaye usabiriza muzungu ari kubanga kubyumva nimwumvirijwe nk'umuntu utabona inkoni yera burya no kumwubakira ubushobozi yabasha kwiga amashuri kandi akabaho ubuzima butamuhenze bizatuma asaza adasaba abamurandata wari uzi ko inkoni yera ituma umuntu utabona adafatwa n'amashanyarazi cyangwa ngo akubitwe n'inkuba niba ubonye umuntu witwaje inkoni yera yubahe kandi yubahirize niryo jisho ry'umuntu utabona ubu ni ubutumwa bw'ukwezi kw'inkoni yera mugezwa n'umuryango Sowing Hand Rwanda ku bufatanye na BTN TV Sowing Hand Rwanda for the inclusive family development. Aha ngubwo ubutumwa rero bwa Sowing Hand Rwanda umuryango nyarwanda utari wa leta kandi ukora ku buzima bw'umuryango nizere ko mwakwiye amasomo turacyaganira rero mu kiganiro cyacu ndashaka kugaruka hari ibintu byinshi yavuze Dr. aravuga ati abagabo bavugwaho ko ntacyo bavuga ku buzima bw'imyororokere nubwo n'abadamu nabo abagore nabo bumva ntibaragera ku rugero rushyitse ndashaka kuvuga ngo mbese ibi bintu byo kuvugira ubuzima bw'imyororokere mu rugo mu rusengero mu mashuri ninde muntu bireba ese umugore akwiye kubwira umuhungu ese birareba umukobwa gusa ko muri iki gihe
abafatwa bagaterwa indaraba n'abakobwa nibo bakwiye gutungwa agatoki gusa cyangwa bigenda bite hari ikintu kivugwa kitwa ngo ni men engage uruhare rw'umugabo mu iterambere ry'umuryango madame Fete murakoze cyane ababyeyi bombi umugabo ndetse n'umugore bafite uruhare mu kuganiriza abana bafite uruhare mu kubwira abana kubyendanye n'ubuzima bw'imyororokere ndetse umwana w'umuhungu n'umwana w'umukobwa nabo bafite uruhare rwo kubyumva bose ntago ari amakuru agenewe abakobwa gusa ngo abahungu basigare nta nubwo ari amakuru atangwa n'abagore gusa ngo abagabo nabo ntibabashe kuyageza ku bana ababyeyi bose bafite urwo ruhare ndetse n'abana ibitsina byombi abahungu n'abakobwa bakeneye ayo makuru kuko bose arabareba iyo hanabayeho uko gufatanya hagati y'umubyeyi w'umugabo ndetse n'umugore babiganiriza abana babo umukobwa ndetse n'umuhungu binagira agaciro kanini ndetse bituma amwe mu makuru nk'ayo tutayaharira igitsina runaka yo kuvuga ngo umwana ageje iki gihe ntago mama we yamuganirije kubigendanye n'ubuzima bw'imyororokere cyangwa umusore wacu agejeje imyaka ntago se yamuganirije ku buzima bw'imyororokere ahubwo iyo habayeho yuko ari umubyeyi w'umugore aganiriza ayo makuru ku bana be umuhungu n'umukobwa ndetse n'umugabo n'umubyeyi w'umugabo akaganiriza ku bana be umuhungu n'umukobwa bigira agaciro kanini no kuri wa mwana nawe azabigira umuco wo kuba azabiganiriza abana be nawe azabyara ndetse no muri sosiyete akabasha kubiganiriza n'abagenzi be baba ari abakobwa cyangwa baba ari n'abahungu ni uruhare rwa bose hari umuntu uhereje ubutumwa hano ntiyavuze izina rye yavuze ngo nitwa Shema Edmond izina rivuze nitwa Shema Edmond none se nk'umwana watangiye kugaragaza izo mpinduka z'umubiri wamufasha iki mu gihe agaragaje indi myitwarire itari myiza ubicyo turaza kukibaza docteur hari undi muntu wavuze ngo mwiriwe rwose mushishikariza abarimu kwigisha abana ibintu byose natwe twabibwiwe n'abandi ahangaha icyo nshatse kuvuga aravuze ati rwose mutureke ntitubwire abana ibyo bintu ahubwo abarimu nimubabwire bashishikarire kwigisha abana bacu ibintu byose twebwe ntitubyitegure docteur ngira ngo ibyo bibazo bibiri byombi babajije ngira ngo wenda bifite n'isano umwe aravuga ati ese umwana utangiye kugaragaza imyitwarire mibi twamugenza gute buriya iyo umwana ageze mu cya kigero cy'ubugimbi n'ubwangavu hagati y'imyaka 10 na 20 nibyo koko ababyeyi bakunda kuvuga ko abana bananirana rimwe n'abandi bakavuga ati barasuzugura ariko burya siko bimeze ahubwo abana bageze mu kiriya kigero imibiri yabo itangiye gukora ya misemburo kibaganisha ku bantu bakuru iriya misemburo igahita ibabwira ko bakuze none iyo cyo kuvuga ko bakuze kuko biba bigaragara ko abana batangira kumva ko bageze ku rwego runaka bagatangira no kumva ko nabo bashobora gufata ibyemezo ku giti cyabo wenda nimba batagishije n'inama aha rero niho rero noneho batubwira bati si byiza gucyaha umwana si byiza gutuka umwana cyangwa kuzana inkoni ngo umukubite kuko kwa kumukubita kwa kumutuka biramukanga gusa bihuna imvune igufa ariko ntivune ingeso kuko ikiba kiri kumwoshya ni ya misemburo iba imurimo ikintu cyonyine kigarura umusemburo cyangwa inkoni ikubita umusemburo ni iyihe ni ijambo urakomerezaho uvuga na bwa buryo ugize kutubwira uti reka mbabwire uburyo bwiza bwo kuganiriza abana ubwo wahera aho ngaho ugakomeza nibura nk'iminota nk'ibiri nibyo rero kuganiriza umwana burya ni ikintu cyiza cyane tekinike rero umubyeyi agomba gukoresha ni iyihe ni tekinike yoroshye cyane iyo uganiriza umwana ni uguhozaho ni ukuvuga ngo ni uguhozaho kandi ukirinda kubikora nko mu ishuri uvuga ati ngo twicare iminota 30 tuganira ugashaka gushyiraho gahunda imeze gutyo oya ahubwo uravuga ati wenda reka tuganire abana kenshi baba kuba bashaka kugira ngo gahunda zigende zihindagurika kuko umwana ntiyicara nk'isaha yose ntiyabishobora nicyo gituma no mu ishuri bajya bafata isomo rikamuha iminota 30, 45 bagahindura isomo akaza irindi kugira ngo umwana abone ko ibintu byahindutse n'umubyeyi yari agomba gufata iminota mike akaganira n'umwana akaba aparitse haza gushyira umwanya cyangwa umunsi bikongera gutyo bikagaragara ko uri kuganiriza umwana kenshi gashoboka ariko nabwo utamupakiramo wenda ibintu igihe kinini cyane kugira ngo ataza kubirangira ikindi nacyo rero ni uko kuganiriza umwana tekinike ya kabiri ni ukubanza ukamugira inshuti iby'uko uri umubyeyi n'uwo ari umwana bikavaho ahubwo akaba umuvandimwe wawe ndetse ukaba unamubwira ati
sheri muno tuganire ngwino mushutanye no tuganire none nawe bikageraho noneho akubona rwa rwego rwo kuvanga umwana n'umubyeyi rukavaho ugaka umwana akabona ko mwabaye inshuti muri ku rwego rumwe noneho bikaba byamorera ko yakwaturira ibintu byose bimuri ku mutima noneho rero ababyeyi bakunda kwibaza ati se ati umwana umeze gutya wenda kumuganiriza cyangwa kumubwira byose reka turi hariya abarimu uko nibo bamenyera ibintu byo kwigisha bize no kwigisha ibi rero nibyo kuko abarimu bize kwigisha ariko buriya uburere bamwe bice bibiri hari uburere karemano buriya ndetse umuntu agomba gukurikirwa n'uburere ariko butarimo amasiyansi butarimo ubumenyi cyane ariko burya ababyeyi basabwa gutanga ubwo rero uburere ababyeyi basabwa gutanga ni bwa bundi umashobora kurera n'umwana atamubwiye n'ijambo burya umubyeyi n'umwana bafite ukuntu barebana bakamenya icyo umubyeyi icyumwa bwiye undi ku buryo niba mucyashya murebye n'abara abakera bagore babe bafite ukuntu barera abana ku buryo niyo hari nk'umuntu w'inshuti ye akamwica ijisho amenya ko amubwiye ati zana ka gacuma k'inzoga nsangiye na mugenzi wanjye kandi nabwo yamubwiye ati wenda buretse umwana akabimenya ko nta n'ijambo umubyeyi amubwiye ni nacyo nimvuga wenda ko kera koko abana b'ababyeyi banaganira ku buryo bworoshye kuko baganira ku bw'amagambo ariko no ku bw'ibimenyetso bakaba biziranyeho ubu rero nicyo cyagiye gisubira inyuma ariko igisubira inyuma kubera iki ni wa mwanya wo guhoraho umuntu ari kumwe wo kugira ngo umukoreshe ibimenyetso ni ukuri kumwe n'umuntu igihe kirekire tuganiriza abana rero igihe kinini tujye kubaharira abarimu ahubwo abarimu bajye bakomereza aho twatangiriye tureke kubaharira abarimu ahubwo abarimu bakomereze aho twatangiriye madame Yvette turimo turasoza kandi wabyumvise hari ubutumwa wumva ari bugufi ariko buremereye waha abantu bakurikiye ikiganiro cyacu kuri kuri muri mwanya murakoze ubutumwa numva natanga ni ubutumwa buvuga ngo amakuru ku buzima bw'imyororokere reka agere kuri bose bihereye ku bangavu n'ingimbi kandi ahawe anyuzwe mu nzira yizewe ndetse n'umubyeyi biramureba kugira uruhare bagira uruhare rwiza mu kurera reka bagire n'uruhare rwiza mu kuganiriza abana by'umwihariko babaganiriza babaha amakuru ku buzima bw'imyororokere bizatuma twubaka ejo heza aho abana batazatwara zanda z'imburagihe zishingiye ku kutamenya murakoze cyane hanyuma twizere ko mwaguye neza mu kiganiro kuri kuriho kandi twizere ko ubutari tubatumira kugira ngo muze mudufashe gusesengura no kuganiriza abadukunda muzaza muri iki kiganiro Dr. tubashimiye iteka muduteye n'uburyo mwitabiriye ikiganiro cyacu kandi twibwira ko abadukurikiye bakuyemo amasomo menshi twizere ko n'ubutari tubatumira nabwo muzaza kugira ngo tuganirize abakunda ukuri kuriho nibyo kandi nawe murakoze cyane hanyuma nawe udukurikiye muri uyu mwanya tugushimiye ko wabanye natwe mu kiganiro ukuri kuriho kandi tugushimiye umusanzu wawe watanze niwagerageje kuduhamagara kwandika ubutumwa cyangwa se kugira uburyo uduha igitekerezo cyawe mwizere ko tuzabisoma kandi tukabiheraho kugira ngo twubake ibiganiro by'ubutaha nshimiye rero abatumirwa bacu umwanya baduhaye kandi nshimiye Muzungu Jeff wabaye ku buhanga bw'ibyuma kugira ngo ibiganiro byacu bibashe kubageraho neza kandi tubabwire ngo mukomeze gukurikira ibiganiro bya BTN uko bigenda bikurikirana yewe banye namwe mu kiganiro bashimira kandi basezera ndi Jean de Dieu Byukusenge bye bye.